Do you have boyfriend? Namenye radio something. Nshakamo umuntu uri kuvuga turi wa muntu buriya ni kuri ameza ko mbona yahinduka ko mbona ari inzobe kandi tumuza ari igikara je ngaruka byari byishimo kuko numva nabasajije nazagire n'ikibazo ninyitabaza muri filime ko antera ubwo ni umuntu wubatse ntago rero wazana ibyo bintu ku muntu wubatse umwana n'uwaneke nabanye na gatari nabishaka ko kuba narabyaye ndi mutoya nanjye byangizeho ingaruka okay nubwa mbere ngiye kubivuga Nikiwe nago byakunda okay ntago nagiye mu mahanga kwirebera umugabo oya nago nkana deje arambabaza nge nyine hari nababanje nyine kuntuka haso ni wowe Agasaro TV. Abakunzi b'Agasaro TV tubahaye ikaze mumerereye mande ndetse tunabashimira mwese mwakoze subscribe nawe utarekora uyu n'umwe mwiza ngo yikore ubone ibiganiro byiza Agasaro TV tukugezaho mwese muri bitekerezo bya mbyiza muri comment murabingenzi kuri twe muntu mbashimira mabwira ngo aho muherereye hose Imana bamugisha umunsi rero dufite umutumirwa mwahoze munsaba muri comment zanyu muri benshi cyane ati umuntu bita Nikuze ugiye kutuganiza byinshi bitandukanye kuri uyu munsi nzi neza ko mufite amatsiko menshi ngiye kuyabamara nawe ayatumara tubahaye ikaze mwakoze cyane amakuru Nikuze meza yes watangiye bibwira abakunzi b'Agasaro TV ndetse n'abakunzi muri rusange ndabizi ko bafite benshi okay nitwa Nikuze ako siyo mazina yanjye nitwa Laura Musanase nkaba ndi umukinnyi wa filime nkaba nkina muri City Maid nubwo bamaze igihe batambona ubu nje nsaba imbabazi nagiye nababwiye ariko nagarutse hanyuma se umuntu bita Laura ngereka nkoreshe Laura niryo menyereye ni muntu ki yavukiye he akurira he uyu munsi arabarizwaye okay ndi umunyarwandakazi ako navukiye Tanzania nakuriye Nyagatare ndabarizwa i Kigali uni wonuye kababyeyi banjye batuye Nyagatare rero nta bindi birenze hanyuma hari abantu bajya bibaza ati Laura ni umukobwa ni umumama ni iki koko ndi umumama ufite umwana umwe ako ntago ndi umumama ufite umugabo rero sinzi niba ari umukobwa ufite umumama niba ari umumama ndanavugishijwe ndi umukobwa ufite umwana reka mvuge ngo ni umukobwa wirwanyeho hanyuma sero njyewe ndabona usa neza cyane ndashaka kunyibwirira wenda umuntu waguprotocol uyu munsi mereye ukuntu wambaye neza rwose umunyarwandakazi wikwije ino style ndayigwitiyemo uyu munsi ni njyewe yitiyemo hanyuma makeup ni njyewe siko buryo ukaze ntabyo gukara nibisanzwe hanyuma hari abantu benshi babona Nikuze bakabona umuntu akenshi wenda w'umugome cyangwa se ngo umukobwa utajya uvuga ubundi Nikuze muzima busanzwe ateye gute ntabwo ndi umugome kuvuga ko ndanavuga ariko wenda se navuga gute ndi umuntu yego usabana ndasabana cyane ariko ku bantu kenshi tuba tuziranye umuntu iyo duhuye bwa mbere ashaka kugira ngo wenda ndumwirasi kubera mbacecetse namaze icyo kuganiriza nyine tugihura ariko sinirata ndi umuntu usanzwe cyane nyine ndasabana nk'abandi ndaganira aho tuzahura ajya nganiriza na kibazo hanyuma hari umukunzi wawe nawe avuga ati ngewe twarahuye wenda nshaka kumusuze ko mbona ntago abyishimiye niryo ari umufana wawe mushobora guhura ukaba utaburi ebo yuko wamusuhuza cyitse wenda nagize ibyago nabwo akazambwira ibitandukanye cyangwa se ndembye ndi kwa muganga nawe nta buryo umuntu ashobora kugusuhuza ngo wenda ntumwikirize cyangwa se umwihorere umurebe nabyo ndumva bitashoboka okay cyangwa se wenda nari mfite utundi tuntu ndi gutekereza dushobora kuba twarahuriye mu nzira mfite stress ariko abafana banjye ndabakunda barabizi hanyuma hari umuntu bita Nikuze rero Nikuze mu ishusho ya filme akenshi barakubonaga bakabona uri umuntu w'umuturage cyane nyuma waje guhindurirwa amateka mu bosi natangajwe nuko abantu bavuga ati Nikuze ubona muri filime atandukanye no mu buzima busanzwe ndashaka kumbwira itandukano ry'umuntu wo muri filime no mu buzima busanzwe okay bira ni ibintu babanditse bakabishyira hara wo gasoma ugakina ariko mu buzima busanzwe ntabwo byuka ngo usome witware nyine uko ugomba kwitwara rero Nikuze umukozi wo mu rugo wahuye n'ibintu byinshi bitandukanye ntabwo ari we ngewe ko ngewe nakuze nk'abandi bana kandi nta bintu byinshi nahuye nabyo rero
biratandukanye cyane nta mwana bihuriye. hanyuma hari umuntu bita Nick Nick. mbona gutesha umutwe cyane ari umuntu mu buzima busanzwe ubundi mubanye gute na Nick cyane ko wenda nigeze kumva ati Nick na nikuze cyangwa na Rura bari mu rukundo ubundi biriya bintu byari byo cyo nibyo wenda abantu babyuka mu gitondo bagatekereza bakajya ku mbuga nkoranyambaga bakivugira. Okay. Akenshi iyo umuntu atazi imibanire yawe n'undi muntu we imagine ibyo yishakira kandi ntago ushaka kubuza abantu kuvuga ibyo batekereza cyangwa wenda ngo umubuze uburenganzira bwo kumva ko yavuga icyo ashaka, ariko narabasobanuriye cyane. Nick ni nka musaza wanjye, ni inshuti yanjye cyane, ni umuntu dukorana twirirwana hafi ya buri munsi. Uwo muntu rero kumbonana nawe hari ibyo ushoboye gutekereza ko tuba tuganira utuntu twinshi, hera mamuseka se tuba dusererezanya, rero wimagine icyo ushaka ntabwo nakubuza njyewe, gusa ni inshuti, ni umuvandimwe, ni umukozi mugenzi wanjye, rero nta kindi kirenze icyo ngicyo. ariko niwe muntu wenda muri Stimade mukunda guhura cyane mukamwasangira cyane ko wenda ajya numvaga mbere ati Rora na Manu reka mvuge mu buzima busanzwe ati niwe muntu bakunda guhorana, ni ubuzima nk'umukozi abantu bahorana abantu bakorana, wenda ni muri ubwo buryo. noneho akenshi rero abantu bakunda kutubonana kubera kenshi cyane twavuga tuvanye nko kuri set, twarakinanye imyaka myinshi, mwava kuri seti mukaba muri nk'ahantu nyine abantu benshi niko bakunda kutubona cyangwa se tukanahura, nta muntu ubuze uburenganzira n'undi bwo guhura. Rero umuntu watubonanaga n'amategeko abihanira. umuntu watubonanaga yakwimagine ibyo ashaka akavuga ibyo ashakanye, ntabwo nari kugenda ngo mubwire ngo huyu, urabona ntabwo wasubiza buri muntu. Rero njye mbivuga muri rusange nkabasobanurira Nick ni umuntu wubatse. Ntabwo rero wazana ibyo bintu ku muntu wubatse, ntabwo ari na byiza. Iyo kenshi babimbajije mba numva birambabaza uko ariko nta kibazo. hanyuma se buriya umuntu bita Gatari nawe nabonye ari umutipe ugutesha umutwe cyane muri filime ngo mwarabyaranye, ubundi mu buzima busanzwe ikintu wakira kikubayeho wabyifata mute nka Rura apana nikuze, twigire mu buzima busanzwe. Okay. Rero Gatari Rura afite irasekeje kuko njyewe tani n'igihe tujya duhura tugiye nko kuri set nkamwe ndumva nangiye gutinya mbere yuko dutangira gukina, ariko ni umwana mwiza. Okay, situation nkiriya imbayeho mu buzima akenshi nuko nyine turi mu gihugu nyine gifite n'amategeko kigenderaho, ariko ntabwo umuntu yaguharasinga kuriya uceceke ntugire ikintu bikoraho. Niba ari divorce mwayihana akagenda ukwe nawe ukagenda ukwawe, ariko ntabwo yaguharasinga kuri yakubuza amahoro ahantu hose akwirukankaho umubona ukiruka ugahamuka ukenda gupfa, ntabwo bishoboka. Agenda umva habaho wenda nk'uburyo nitabaza nk'amategeko bakamfasha kuko nazagire n'ikibazo ninyitabaza muri filime ko antera ubwo. hanyuma hari none nigeze kubona gukurikira uri kuri moto wigiriye muri gahunda zawe, ubundi uriya mwana n'uwandi ni uwa Gatari ni uwa Nick? Okay, muri filime umwana n'uwa Nick, ariko nkaba narabanye na Gatari ntwite. Okay, kuko twabanye niba babikurikiranye neza story, nabanye na Gatari nabishaka, byari nk'itegeko. Mu cyaro kenshi izo stories ziba zihari. Rero nabanye nawe ntwite ko twariganaga kandi nyine byabayeho twigana. Rero Nick ntiyabimenya, njye naje kuza mu mujyi mbizi byose nari mbizi. hanyuma sero hari abantu wenda batekereza ko ibintu kina no mu buzima busanzwe ari ibintu byakubayeho. ubundi koko iriya story hari ahantu yabihuriye n'ubuzima bwawe bwa buri munsi cyangwa se ubuzima bwawe bwahahise? N'ubwa mbere byumvishe? Ntabwo ari ubwa mbere, ariko ahantu byaturutse ni ku mushinga nateguye ngiye ku presentinga mu Mbuto. Noneho ushobora kuba wenda baranyumvise nabi, ntabwo ibi bintu byambayeho, ariko kuba narabyaye ndi mutoya nanjye byangizeho ingaruka. Ariko nta muntu wigeze wenda avuga ngo yantenda niga mu ishuri cyangwa se ngo nahuye n'ibiriya bibazo byinshi, no, ahubwo nagize iyo nda ndi mutoya. Of course uko waba umeze kose kugira ingaruka, hari nyine ingaruka nyinshi nashobora no kubara bikugiraho, ariko nta hantu bihuriye n'ibya Gatari nanjye na Nick Stimade. Yego. hanyuma hari umuntu nyokobukwe wawe witwa Mama Nick. Uriya mu mama we umufata gute? Nzi ko ari inshuti yawe wenda. Ni inshuti yanjye cyane ariko nyine hari
okay no bwa mbere ngiye kubivuga iwabo wa mama n'iwabo wa mama Nick ni inshuti cyane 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 kuko baranaturanye rero njya mubona bwa mbere yarambwiye ati ndabona hari umuntu musa avuga mama njye sinabyita kuko ntabwo nari muzi cyane ako ibyo bintu byatumye mukunda cyane kuko ni urumva azi mu rugo cyane iwabo wa mama nanjye nyine bituma numva mwiyumvishamo cyane binyoroheye vuba vuba rero n'ubu ni inshuti yanjye cyane ariko aranakurengera cyane we ibeshye sunkoreho ibeshye unkoreho none sero njyewe mbona wenda rimwe na rimwe muri filime cyane kwenda n'umunsi ndibanda kuri filime cyane kwenda uri muri sinema mbona hari ahantu Nick wigize gukina ukabona ko asa n'umuntu ugustressa cyane ugutesha umutwe ashaka ko mujya mu rukundo by force biramutse bikubayeho mu buzima busanzwe umuntu akaba yaguforsa kuri ati rora tugomba kujya mu rukundo byanga byakunda cyane ko uracyari umukobwa wenda wambwiye ati nawe ari mariye aramutse abikubwiye ati dukundane wabyifatamo gute ibyo ntago bibaho kuki bitabaho ntago bibaho Cedric kuko ayo ni amahitamo y'umuntu ntago rero waza ngo force umuntu ngo tugomba gukundana tugomba kugira none ntago bibaho ubikinyejana tugezemo mu by'ukuri umuntu afite uburenganzira buhitamo uwo ashaka n'undi nawe akabugira kuko niba ari ikintu mwumvikanyeho murakundana ariko mutacyumvikanyeho ndumva ntabwo iyo force yabaho oya navugaga Nick we ntabwo byakunda warabizi ko bitakunda ntabwo byakunda hanyuma Niko abantu benshi bakunda kwibaza impamvu wenda Niko uzagaragara muri filime ya Stimade yonyine cyane kwenda tugufata nk'umukobwa w'umuhanga kandi koko you are best actress nukubera icyo utajya ugaragaza mu zindi filime nyinshi zo muri uru Rwanda nukubera iyo mpamvu kandi tuzi ko ufite iyo mpano ndetse n'ubushobozi bwo gukina wari umushinga yego nari mfite wamfasha n'igihe ikindi kintu mbasobanurira yuko hari uburenganzira nihaye ngewe butari buri kunyemerera ko nakina mu zindi filime hari n'ubundi nge nkihaye utabinyemereraga rero ntabwo nari kubikora ntabyemerewe eda ku ruhande rwanjye cyangwa se kuri urwo ruhande rundi ariko narabibasezeranyije mbabwira yuko ubu ngubu nta mpande n'imwe ishobora gutuma ntabikora nzabikora n'izanjye zizaza n'iz'abandi inshuti zanjye nzabikora ariko mbere ntago byari bimbokeye cyane hanyuma iyi saha rero nguvuye imahanga ese kuko ubundi Niko wagiye mu mahanga kuko mu buzima busanzwe abantu benshi cyane nzi neza ko n'inshuti zanjye nyinshi mwagiye mumbwira uti nibyo koko Nikuze yagiye mu mahanga ntitukina mu Rwanda ubundi koko waragiye mu mahanga ese bari kumbona gute twari turi muri lockdown ntibambwiza ukuri ariko nyuma mwarakinnye lockdown yararangiye nyuma twarahuraga benshi ntabwo nagiye mu mahanga iriya ni script bandika ni filime dukina nanjye unenze ko agiye mu mahanga pe nakubeshye hanze pe uri indege kwirebera umugabo nari mpari n'ukuri nari mpari nta hantu nigeze njya bira n'ibintu bandika twe tukakina ntago ari ubuzima busanzwe ni nayo mpamvu ngewe nkunda kubivuga hari nk'igihe ukora ikintu nka Nadeje arambabaza ngewe akora nk'ikintu kibi abantu bose bakamujija nyine bakamubwira ese uyu nuko ateye n'ubundi niko ateye yo mwumva birambabaje ni script ni nk'umuntu wakwandikira indirimbo ukaririmba ntago bivuze ngo nawe nikomeze ni script nyine bandika twe tugakina niba ugiye hanze ntabwo ugiye urahari ariko ushobora kutagaragara nyine mu gihe runaka hanyuma si igihe utagaragaga mu Stimade wenda ni nk'ikihe kintu wakumbuye cyane kwenda nzi neza ko ngewe turumano twavuganaga wari ufite wenda izindi projet urimo cyangwa se akandi kazi kawe kari kakuboshye ni nk'ikihe kintu wicaraga ukavuga ati nkumbuye muri Stimade uyu muntu cyangwa iki kintu famiye yanjye umva Stimade tubana nka famiye twese urabakumbura ibiganiro guserezanya nyine umubano muba mufitanye kuri set nyine bari byiza cyane rero narabikumburaga nkakumbura acting ko hari ndimo ko actinga hari igihe ubyuka nawe wakora ikintu ukabona bimura muri acting gwahita utuza urabikumbura abantu bo twaravuganaga nyine bose twaravuganaga ariko nyine igikorwa cyose urabikumbura nyine set direct uburyo abakubwira gero urasuhuza hari hose bose ndagusuhuza hanyuma ro abantu bazi ko ugira amahane cyangwa se ngo uri umukobwa w'umunyamahane mu buzima busanzwe ubundi ni ryo rushobora kugira amahane byabaye ngombwa abantu
kuramo turarwana kuva naho ngende kubariza ibibazo bantu bose ba- barirwa bambwira ati bazi. sundi nikuze ko tubona mu buzima busanzwe ari umunyamahane nkanjye urora nzi ntago ari we abakozi b'Agasaro TV baziri bavuga washe icyo barashaka kibazo kumenya ni kuzugira amane cyangewe ngewe ndayagira juste ngo ati uretse apart ya filme ati wabona mu buzima busanzwe rora ari umunyamahane ni ukubera ko bituruka muri filime njye niko mbitekereza kuko abantu tuziranye kuri televiziyo ntekereza ko tutaziranye mu buzima ni bake cyane abenshi rero batekereza ko ngira amahane tutaziranye mu buzima busanzwe ntekereza ko babikura kuri televiziyo biriya ni ibintu mba ngomba gukora nk'akazi ariko ntabwo ngira amahane mu buzima busanzwe keretse mva nzi ukuntu byagenze bite rero amahane keretse biturutse ku mwana wanjye cyangwa se ku muntu uri too close kuri njyewe da famille yanjye cyangwa inshuti yanjye cyane aho amahane yanjye ushobora kuyabona ariko wanze ukunda akana kawe cyane ndamukunda n'umwana wanjye siko bigenda hanyuma se wenda iyi saha twicaranye n'umuntu bita Nikuze uretse wenda kuba ari Nikuze muri filme hanze afite akandi kazi akora cyangwa se wenda ni filme gusa mutunze sinema ntabwo ari ngombwa ko ninjira wenda mu byo ukora hanyuma kugeza iyi saha wagarutse muri City Maid waranagaragaye wabyakiriye gute uwo munsi wakiriye komenti zingana gute ugarukamo kamubwire nkurikije uburyo nyine njye ntari nzi ko bizanagenda kuri n'ukuri narishimye nyine abantu uburyo bambwiye banyakira nyine hari n'ababanje nyine kuntuka ntasoni muratubeshya ntabwo turimo kubona yego ariko abanyakiriye bihanganye bakayireba n'ukuri narishimye ko baranyandikiye baramamagara abambaza ibibazo uvuye hanze nibyo se koko uvuye hanze kubera ikibundi wari waragiye nanabiseguraho n'ukuri nsabye imbabazi nagombaga kubibabwira mbere nkababwira wenda ngiye kumara igihe kingana gutya ntari ariko n'ukuri abafana banjye barabizi ndabakunda mbasabye imbabazi mumbabarire mwakabyaramo ntabwo bizongera vuba sinzi ariko ndashaka ukigera kuri seti ku munsi wa mbere wakiriwe gute n'abakinnyi bagenzi bawe nzi neza ko benshi bari bagukumbuye neza byatari neza ariko cyane kuko nta muntu ubishaka ko umwe avamo cyangwa undi avamo ako nyine njye ngaruka byari ibyishimo kuko numva nabasajije ubusazi barabizi ariko baranyakiriye welcome back mva mu bantu banampamagaye mbere nta nubwo bari banabizi ko ngiye kugaruka ko script igisohoka nukuri barishimye nanjye biranshimisha hanyuma mu buzima busanzwe hari ikintu kikubangamira kuba uri Nikuze ni nk'ikihe kintu ugenda mu nzira ukumva urabangamiwe muri wowe kavuga uti kubera iki kuko ndi Nikuze umva ubungubu ntabwo bishobora kubaho mbere ubwo nari ntarabimenyera cyane ko ntakundaga n'uko umuntu wese amenya ntabwo ariko nabigiyemo ntabizi ko ntazabimenyekana nari mbizi ariko hari igihe muri wowe uba wumva nk'aho waba umuntu usanzwe ku buryo utagenda buri wese ashunana undi n'inzara turi wa muntu burya ni kuri amezabyo ko mbona yahinduka ko mbona ari inzobe kandi tumuzi ari igikara urumva rero nyine njye nkumva nabaho ubuzima bwanjye busanzwe nkigira muri bisi nkajya kwihahira nyine bisanzwe ariko ugera aho ngaho ukakira yuko nyine hari impinduka yabayeho ubu rero nta na kimwe wansuhuza wantuka wakora iki bijyanye na filime nta kibazo nta kintu na kimwe byantwara ariko ngo arabajyaga bagutuka umunsi wari warahinduye role muri filime ego ni njye se gusa niyo mpamvu nabwiye ngo mbabarirana nabo sinjya ndeba n'amakomenti cyane ariko bira ntago aba ari twebwe ni filime dukora ni akazi gasanzwe rero nyine iyo ukoze akantu gato Nikuze ko dore ko ari umwana mwiza none ukaba wabaye iki kuba tubona ufite amahane ariko nyine ni inyandiko gusa iba yahinduye ibintu byose rero hari umuntu wateye komenti wahindutse bikakubabaza ni nk'iyo komenti wibuka bateye bikakubabaza kuba uri Nikuze umuntu umwe yaranyandikiye kuri yanyandikiye kuri Instagram arambwira ngo ese ngo ko tubona ngo ugenda uhinduka ngo nk'igicu ibintu nk'ibyo ngo tugenda ubona uhinduka ngo nk'igicu ngo ahubwo ngo niba ngo
ubaye ngo uri n'umugore w'umuntu ngo ntiwamera uko umeze nyine ibintu nk'ibyo nyumva aranyofendinze. Ndavuga rero abantu benshi bashobora kuba wenda batumva wenda ibintu tuba dukora ariko ntabwo nabashe kumusubiza kuko ntabwo nari kubibasha. Kuba umugore w'umuntu no gukina filime biratandukanye. Ariko n'umushanya ofendinze ukuntu nabwo bitabirangira byambaje cyane. Ese rero ni nk'iki kintu gishobora kukubabaza ukavuga uti uyu muntu arambabaje no kuba wabyakira bikakugora? Bisa n'igiki ni hari igihe umuntu ashobora nko kukubeshya ikintu kandi abizi ko cyari kigufitiye akamaro cyane cyangwa se cyari kugira akamaro ku bandi bantu benshi niyo ataba wowe urimo, akabikora abizi kandi abishaka. Uwo muntu ni ukuri yambabaje. Hanyuma ndashaka umbwire umunsi wawe iyo ubyutse mu gitondo wiriwe mu rugo n'umwana wawe n'umuryango wawe uba uteye gute? Ambyutsa kare bishoboka kuko umva arazinduka ubwo ikintu cya mbere nyine abizi kuri buhirirwe arakubwira mami byuka nyine wenda nkorere breakfast brushinga ukamukarabya breakfast ukabikora mukicarana icyo agutegetse cyose ngomba kugikora ariko ubwo urumva nk'umubyeyi ubikora wumva wishimye ko n'inshingano zawe. Rero nyine turicarana tukareba filime tugakina se n'igihe ukina ibintu utanibuka saye ariko nyine umunsi wanjye kenshi nyine uba wibanze ku mwana cyane. Hanyuma rero wenda uri mu bantu babyaye bakiri batoya kuko n'isa wenda ntabwo njya mu byo kubaza imyaka ntabwo uri mukuru uracyari mutoya ariko wenda wavuze uti hari ingaruka runaka byangizeho ni nk'ihe nama wagira abana b'abakobwa wenda babyara igihe kitageze? Ku wabyaye igihe kitageze ikintu cya mbere mbabwira ni uko utitera icyizere kuko iyo wataye icyizere ibintu byinshi birapfa bikagupfana nyine ukumva nta kintu kimwe ugishoboye. Gusa ntibakajye bitera icyizere, urera umwana igihe ugomba kumuba iruhande akenshi ugomba kumwonsa amezi ya mbere. Ese ubu waronkeje ro? Naronkeje nyine. Sure. Uzi warabishoboye cyane. Ugomba nyine kubikora igihe runaka wateganyije cyangwa umwana agomba. Byarangira niba ari umunyeshuri ugasubira mu ishuri ukiga, byarangira niba ari umukozi ugasubira mu kazi ugakora. Uko byaba bimeze kose ubuzima bugomba gukomeza, rero biba basabwa kuyakira. Kutarabyara rero mwihangane ni ukuri babe bihanganye bajye bihangana biproteje birinde ibishuko. Nyine kubyara uri mutoya ni bibi cyane bituma wowe ubwawe udakora ibyo wakagombye gukora mu myaka yawe nk'uko wabiteganyije. Hari akantu kigeze kubaho uri umwana cyangwa se uri no mukuru nta kibazo kagakoryo utajya wibagirwa iyi saha wicara ukiseka ni nk'akayi kantu? Namenye radiyo Sankara nshakamo umuntu uri kuvuga kandi iyo radiyo shapa papa ariko urabona iza radiyo ya kera nyine ababyeyi yabaga iri ku musego neza itahava. Wari umwana ariko cyane nkajya numva umuntu uvuga akavuga noneho nkarebamo urabona haba hariyo ikintu kizezeho nkamubona kandi mu by'ukuri njye wirebaga ariko nkabona umutwe w'umuntu urimo ndayifata ndayijanjagura mpanga n'iminsi gusa nawe urabyumva bagukubita akabona agashya. Ariko hari ikindi kintu njya mbona ukuntu uri inshuti ya mama wawe cyane ashobora ko ari we muntu wakubaye wenda hafi mu rugendo rwo kuba wenda aratwise ukabyara ukitwa umubyeyi n'uyu munsi mbona muri close cyane. Akenshi ababyeyi b'abamama baba ari inshuti z'abana cyane, umva papa kazi biki nawe akaba ari inshuti ariko abamama kenshi nabo bakurikirana imikurire y'umwana abakuzi neza cyane. Rero mama wanjye we ni ibindi ubwo wamuvuga nabi barabyumva wakubita cyane ariko ngo ugire icyo umubwira. Mama ndamukunda cyane nanabimubwira buri munsi arabizi. Ariko njyewe njya mbona uri umwana wa kangahe wanyu ikindi kintu cyari kintangaza wenda sorry kuvuga gutya wenda nuko uri mu bantu nzi ariko mbona uri umutesi cyane. Umutesi? Oya nk'iyo byutse arwagera ntuhamagara mama ati mama yagenda mbabarira ntabwo ndi umutesi nyine ndi uwa kane turi batandatu ndi uwa kane urumva abankurikira ni babiri ako
ariko sinaba umutesi mfite n'abankurikira na gutyo ufite n'umwana Mbese nawe ko mbona ugomba uri umutesi guteta cyane. nta muteto sha mbabarira byarakomeje. nabyo nyine ni ugutuza nyine uratuza ibyaba bihari byose biba byarateganyijwe n'Imana rero nta mpamvu zo kwishyiraho agahato wumva umutima uhora ubyimbye oya. Ese ro wenda ngewe uyu munsi nakubonye mu ishusho nshya y'ino myenda byananuguye by the way natunguye cyane. Okay. Ubundi byaje kugenda bite nkumenye mu mapantaro mu myenda byindi isanzwe waje gukizwa byaje kugenda bite? Oya ariko ndakijijwe no muzasanzwe ntabwo ukijijwe ntagombara amapantaro oya ni nk'umwambaro uba wumva uguhaye amahoro. Sorry ko bari bunyumve nabyikanye unebwe rero wambara nyine ikintu uba wumva wisanzuyemo nta bindi bintu byinshi nafite byo gukora ndavuga reka nyambarire gutya mbabare niba nambaye nabi biranga oya ahubwo byanuguye pe njye namenyereye izindi style zitari izi ngizi izindi ari ibyo byuko ukumva nyine akantu kagwaye amahoro ari sawa. hanyuma kugeza iyi saha umuntu bita Rora Busanasi ahagaze gute mu rukundo? Umwanya wo kuvugisha ukuri, do you have boyfriend? I do. Sure. Yes, I do. Hanyuma rero njyewe njya ngira ikibazo cy'amatsiko kubera icyo abantu baba star cyangwa starkazi badakunda kuvugisha ukuri ko bafite abakunzi birananunguye narinzi ko ino saha uri bumbwire uti oya nta mukunzi mfite. Oya ntamufite ndakubwira ko ntamufite mufite mbwira ko mufite upfa kuba utari burenga aho ngaho gusa ngo winjire mu buzima bwanjye buri too private. Ariko kuba abahari nawe umwihakanye nkeka ko ataba atari njye nawe mba mbyumva abahari ntago bavuze ngo ni runaka muvuge n'amazina ni gutya wenda nk'ukuntu wenda kenshi abantu baba tuvuga ukuntu kwinshi ntago mba numva nawe byamugiraho ingaruka rero kumuvuga ko mufite nta kintu bitwaye ariko nta kintu bimutwaye. None se ko tuzi ko abahungu akenshi bafuhira abakunzi babo nk'iyo abonye uri gukina ziriya role wenda na Niki nakubwira ati sheri hari ahantu warengereye keretse ari umuntu udasobanukiwe akazi ukora ariko ari umuntu ugasobanukiwe neza aba abizi yuko nta kintu na kimwe warengereyemo kuko ibi bintu uba ugomba gukora uba ugomba kubikora kandi ukabikora neza ku buryo bigaragara mu buzima busanzwe ako nta n'ahantu tujya turengera cyane na Niki nka kuriya bakwaka urukundo n'ibiki byose ntabwo yakumva ko azarenga imbibi. oya ni ukuri nta kibazo. Hanyuma umukunzi wawe hari ibintu bibiri umukundira byihariye ni nk'ibihe? Ni umuntu ugira urukundo bwa mbere ntabwo agukunda wenyine akunda buri muntu wese nyine ukabona abyitayeho cyane. Ikintu cya kabiri yubaha Imana kandi yubaha abantu bose nyine hari n'igihe nanjye bintungura ukabona ndabona ushesheje urumeze ukabona nyine arakubashye nyine buri muntu atitaye ngo ni runaka n'abantu nyine bakorana baba babizi nka gutyo nk'uko mbizi rero njye ndabimukundira kandi ndabimwubahira. Nzi neza ko azakurikira ikiganiro ku Gasaro TV gira ikintu umubwira ari kuri Gasaro TV burya ugira isoni se nyine ndi gushakisha ikintu umubwira. Okay nta kindi kintu kidasanzwe uretse kwifuza yuko twagumana kuko nyine ndamukunda ntabwo nshaka kumubura. turagusuje aho uri hose Niku njyewe misengera akabazo k'amatsiko hari ikihe abakobwa bavuga ati ibintu byo gutera ivi wenda hari abajya batabivugaho rumwe wowe ubundi gutera ivi bifata gute ubyakira gute? Rero kenshi abantu baba bagomba kumva abandi bantu urabona iyo dukura buri muntu wese afite inzozi ze akavuga ati ndashaka kuzaba mwarimu ndashaka kuzaba umudogiteri n'ibyo rero umuntu utera ivi nyamara nta kibazo biba bitwaye kuko niba avuga ati umufiance wanjye cyangwa umukopine wanjye ndamukunda kugira ngo musabe yuko tuzabana kira n'icyubahiro ugenda mbibonamo ushobora kudashyira ivi hasi cyangwa se ukarihashyira ni uburenganzira bw'umuntu ariko ukamusaba ubwo burenganzira ni byiza nta kintu bitwara. Hari abavuga ngo mupfukamiye ngo si Imana ngo ntabwo wakagombye gupfukamira umukobwa. Umuntu uba uciye bugufi kubw'urukundo mufitanye ukamusaba ko mubana ntabwo ari ikintu wavuga ngo ntabwo gisaba icyubahiro kuko ni umuntu mu bandi bantu ku isi yose uba uhisemo
ukamuhitamo unamubaza utazi n'ukuntu atekereza Yeah. ntabwo uzi Ashobora no ukuntu kugukatira. atekereza ashobora no byiza cyane ibyo tujya tubibona ni ukuri ariko gupfukama ntabwo ari we wenda uvuga ngo ubupfukame ariko ubupfukamye mu izina ry'urukundo mufitanye umusaba yuko rwakomeza njye rero nuko mba mbyumva ariko wenda n'abandi bafite ukuntu babyumva sindi bubihakana ariko nta kintu bitwaye muri ibyo byose rero hari kimwe wifuza muri byo wumva wifuza ko yazaritera atazaritera. Agasaro TV.